Koni ndanasenga, ndi nyine ndasenga mu idini ry'aba ADPR, ariko ndashaka kujya kugura ikanzu mwana, ndashaka kujya kugura ikanzu nanjye nkajya muri biriya bintu bya mwezi Ramazani, mwezi Ramazani, nkagenda nanjye nkarya kwa biriya biryo mwana, ziriya muceri mani w'abisilamu, yewe uburyoshye sha, ndaje njye kuwurya kabisa kuko ubu ndumva igifuye baba we. Uhisemo kwibera umusilamu nyuma y'uko ubonye yavuye mu gifungo se? Sha, ni ukuvuga no sha, man, byihorere man, iyi nzara se ho ntabwo uri kuyibona y'iki gihe man, yeee. Kandi ugiye gukora n'ikiganiro. Ngiye gukora n'ikiganiro nshoje, yeah. Ese niba ufite umusilamu w'umushuti nyine murabure man. Reka reka, yamborotse, ntabwo ashaka kunyitaba, nta kintu na kimwe ashaka ku Uyu munsi turaganirira Nyamirambo uko bisa kose. Kanjye Nyamirambo niho nabonye ababisilamu benshi. Ko bimeze bari kuko inzara hano yaza kutwica kikaturenga, uri gukandamara. Sha kabisa ndumva igifu kiri kwisya. Abasilamu mutwibuke kabisa.